akazi n'aho kuri banki rafite no mwanya mwiza mumenyereye bageze ibiganiro bitandukanye mwe nanjye dufite uwo gira nti ubuzi kandi kwirinda nuko kwivuza nakomeje mu byigisho byacu byiza kandi ngira ngo nkomeze gushimira abantu mwese mukomeza gutera inkunga yaba ari mwebwe mukora subscribe mugakora share abatubaza ibibazo rwose ni mwebwe mutuma bitegura ibigisho kandi bibanogeye. Uyu munsi tugiye kwiga icyigisho cyiza cyane giye gusubiza umugabo umwe wambaje ikibazo nkagira ngo n'abandi bose baboneraho. Ariko mbere uko nkomeza reka mbanze nakire abavandimwe inshuti bari muri Denmark bamaze kuza kwiyungaho bose Imana ikomeze kubaha umugisha. Ariko namwe mwese dusanga mwe tumaranye iminsi bose Imana ikomeze kubaha umugisha, mwese muri Amerika, mwese muri Canada, mwese muri mu Bubiligi, mu Bufaransa, muri Suède, bose Imana ikomeze kubaha umugisha. By'umwihariko namwe muri Afurika, by'umwihariko mu Rwanda mudukurikira muri benshi, bose muhawe ikaze. Abari mu Burundi, abaturanyi rwose bacu inshuti, turabashima cyane kandi muduha imbaraga. Abari muri Malawi, muri Mozambique, muri Zambia, bari muri Tanzania, muri DRC, mu DRC, ndetse n'abari muri Uganda, namwe mumaze kuza bose Imana ikomeze kubaha. Tugiye kwiga icyigisho gikomeye ngira ngo buri muntu wese aha agaciro, by'umwihariko umugabo niwe bigiye kwigisha niwe bireba cyane, ariko n'abadamu nabo ni ngombwa ko babyumva. Icyigisho cyiza cy'umuryango ngira ngo buri muntu wese aha agaciro. Umuvandimwe umwe yambwiye ikibazo ngira ngo ngiye kumusubiza, ariko noneho ndagira ngo nawe afite ikibazo nk'ike ubashe kuwutega amatwi. Tugiye kurebera hamwe ese igihe cyiza cyo gutera akabariro ni ikihe. Icyo tuvuze igihe ni duration cyangwa se la durée mu Gifaransa, nicyo tugiye kureba. Igihe cyo gutera akabariro kigomba kumara igihe kingana iki kugira ngo umuntu abe anyuzwe. Ibyo rero nibyo tugiye kurebaho. Turifashisha nanone umusexologue Dr Gilbert Bujaude mu bushakashatsi yakoze ndetse n'ibindi bintu yagiye asoma. Mu myaka 15 iyi ngiyi turimo, ubushakashatsi bwagiye bukorwa noneho bakita ku bijyanye n'igihe gutera akabariro bimara, kuko usanga ko abagabo benshi bagira ikibazo, ugasanga avuga bamwe bakatekereza yuko abandi gutera akabariro babikora neza kubarusha, abandi bagatekereza neza yuko bo batinda bo badatinda. Kandi buri gihe cyose umuntu yumva yuko atabikora neza, byanze bikunze biramwica mu bwonko, bigatuma ahubwo igikorwa nyizina kigezweho nagikore neza. Niyo mpamvu ngira ngo buri muntu wese agaciro bino bintu, kwirinda biruta kwivuza. Ese mukuri iminota myiza cyangwa se igihe cyiza ni iminota 5, ni 10, se ni 20, 30 se? Nagira ngo mbabwire muri make ko ubushakashatsi bwakozwe bwagiye bubigaragaza. Bigaragara neza yuko igihe cyo gutera akabariro kinezeza couple cyangwa se urugo, umuryango, ni hagati y'iminota 7 ndetse na 13. Noneho hagati y'iminota 3 n'iminota 7 bumva yuko ari ibyo bihagije. Munsi y'iminota 2 ni bitera mujinya. Niyo mpamvu mu cyigisho muri video zibanza nigishije ibintu bijyanye no gusoza vuba mu gutera akabariro cyangwa se icyo twita ejaculation précoce ku bagabo. Babandi batera akabariro mu masegonda ngo bakaba barashoje cyangwa se mu minota 1 cyangwa 2. Ibi rero bijya bibangamira cyane aburugo. Yaba ari ku mugabo biramubangamira kuko bimugabanyiriza icyizere no kumva ko ashoboye, ndetse n'umugore nawe biramubangamira kuko mu gihe aba gitangiye gutekereza ko gahunda zitangiye umugabo we aba yasoje. Niyo mpamvu rero tuzajye ngira ngo iki cyigisho mu gihe agaciro. Ariko nubwo ubigaragara ko munsi y'iyo minota 2 ari ikibazo, bitera umujinya ugasanga umugabo n'umugore barashwanye. Ariko hari abagore bamwe bumva bibanejeje, cyane cyane iyo bagira orgasme iri précoce nabo iyo bagira ibyishimo by'indunduro vuba cyane,
nawe mu munota umwe cyangwa amasegonda abiri akaba yarangiye, bitewe n'impamvu nyinshi. Nubwo ku bagore orgasme precoce batajya babivuga nk'uko bavuga ejaculation precoce ku bagabo inshuro nyinshi, ntabwo bikunze kubaho, ariko abadamu nabo babasha kugira icyo twita iki orgasme iri precoce mu masegonda make, nawe akaba yageze ku byishimo bye bya nyuma. Iyo rero umugore yageze ku byishimo bya nyuma, umugabo iminota yose yamara yaba ari ibiri nta kibazo, bose baba banyuzwe. Ariko bijya bitangaza cyangwa se bijya bibabaza, bikaba ari ikintu kibazo gikomeye iyo umugabo agira ejaculation precoce, umudamu we ariho agitangira gutekereza ibyo gutera akaru cyangwa se umunezero n'igishamo agiye kujyamo, ariho kibitangira, umugabo akaba ageze mu rubuga rw'amahina, akaba ararangije. Ni ikibazo gikomeye cyane. Ubwo rero nanone ubushakashatsi bugaragaza neza yuko abantu batera akaru bakava ku munota hagati ya 15 na 20 bari birebire, icyo gihe ni kirekire cyane. Noneho mukongera ukanagaragaza yuko noneho hejuru y'iminota 35 ni ikuzimu, ni gehinomu. Akenshi abantu baba batambiye umugore cyangwa se umugabo, baba batangiye kurambirwa. Ubwo rero nshuti zanjye, ibi ni ibintu byavuye mu bushakashatsi, ntabwo ari ibintu ngira ngo uhe agaciro ubishingiye uvuga ati buriya igihe cyiza ni minota 5, igihe cyiza ni minota 7, igihe cyiza ni minota 13. Igihe cyiza ni wowe n'uwo muri kumwe mu kigena. Bigaragara neza yuko iyo bavuze ngo gutera akabariro mu gihe kingana iki, buriya ufashe iriya minota inejeje abantu, ukongeraho igihe kibanza, iriya minota kandi turimo kuvuga ni iminota mu gihe penetration yatangiye. Ubyibuke neza, abadamu bagira ibyishimo cyane cyane mbere ya penetration, mu gihe cya penetration igitangira, mu gihe cyo kugomoroka, nicyo gihe umudamu agira ibyishimo, noneho kugeza ageze ku ndunduro cyo twita orgasme féminin. Ubwo rero nshuti yanjye, umugabo wiwe agira ibyishimo cyane cyane iyo ari muri penetration, ariko by'umwihariko mu gihe ari muri ejaculation. Ubwo rero biravuze ngo icy'ingenzi ubu ngubu couple mugomba guha agaciro ni ibyishimo mugira mbere muri preliminaire bibanza. Mu gihe cya penetration umugabo agaha agaciro niba umupartenere wiwe cyangwa umugore we anyuzwe, kandi buriya umugore yanyuzwe, uri gukora ibintu bimunyuze urabibona. Niba ufite kumva, ufite n'amatwi n'amaso areba neza, ubasha kubibona. Ubwo rero nshuti yanjye, wowe wambajije iki kibazo kuvuga ngo gutinda iminota 20-30 ntabwo ari ikibazo, ahubwo ubanza urebe ese iyo minota umara uwo muri kumwe ameze ate, kuko ushobora kumara iyo minota 20 uwo muri kumwe akaba yumva ari ikuzimu ari. Ubwo rero nshuti yanjye, icy'ingenzi umuntu agomba guha agaciro n'iki, ni ukureba yuko partenere wiwe muri kugendana neza. Kandi ikintu cy'ingenzi gifasha muri biri byose nk'uko mumora mbivuga kenshi ni communication, uko muvuga. Gusa ikibazo kijya kibaho mu bintu byinshi, ibintu bijyanye na sexuality usanga yo bari tabu, ariko nyamara ntabwo bigomba kuba tabu, bigomba gufatwa nk'ibintu bisanzwe, ku buryo umuntu wese agomba kuba ari isomo agomba kwiga kugira ngo ibintu bigende neza. Ni ibintu abantu bumva no kumva, aho abantu mbese gutega amatwi ukumva ni isoni, ukumva mbese. Buriya rero niba utabasha kugira isoni mu gihe cyo gutera akabariro, buriya no kubyumva no kubyiga n'ibyakaguteye isoni, cyangwa umve ngo ni ikibazo gikomeye cyane. Kuko nongeye mbisubiremo, iki gikorwa ni icy'icyubahiro kuko ni impano y'Imana. Abatabishobora bamwe bita ngo ni impuissant cyangwa impotent, uzajya batega amatwi uwumva ibibazo bafite mu ngo zabo, yaba ari abo bashakanye uko babatwara, agasuzuguro kaba ari kenshi cyane. Niyo mpamvu rero ibintu bigomba guhabwa iki, bigomba guhabwa agaciro. Iyi imibare mvuze ni imibare y'ubushakashatsi, ntabwo ari imibare y'ukuri ugomba kugenderaho uvuge ngo yiba abanyagasani we ngo abandi bamara iminota 20 abandi bamara 30. Oya, iminota myiza niyo we no mupartenere yawe mwumva mugeze mute, mubasha kuba mwakora kandi mukanyurwa. Mwibuke neza yuko couple imwe itandukanye n'indi, nkuko ufite umugore utandukanye n'abandi bagore bose.
buriya n'undi mugabo nawe umugore watandukanye n'uwatandukanye n'abandi bagore bose. Ntabwo rero buri muntu wese agomba kugira ibyiza bimeze nk'ibyundi. Nimba warumvishe bakubwira ngo bamara iminota 30 cyangwa 50, utazaza kubikubitisha uwo muri kumwe ngo nta kintu amaze nta kigenda, kuko uwo nguwo si uwo nguwo wundi wumvishije, cyangwa si mwebwe ni muri abo bandi wumvishe. Niyo mpamvu rero ikiza ni ukuba hamwe mu kumvikana noneho ku buryo ki ibintu byose bigenda neza. Nagira ngo noneho ujye ufata iki gikorwa nyamukuru cyo gutera akabariro nko kurya. Abantu bose ntabwo bakunda ibiryo kimwe. Hari abakunda ibiryo cyane n'abatabikunda cyane. Hari abarya ibiryo byinshi bakamara umwanya ku meza, abandi bakamara igihe gitoya. Hari abavuga bati uyu munsi ndarya mbere yo kurya ndabanza nywe, abandi bakavuga bati nyuma yo kurya ndanywa. Umwe akavuga ati ndashaka aperitif, undi akavuga ati ntayo nshaka, undi akavuga ati ndashaka dessert maze kurya, undi akavuga ati dessert ntayo nshaka, umwe akavuga ati ndarya fruits zonyine, undi akavuga ati ndarya salade zonyine. Buriya rero no guteka ni kimwe. Ni ibintu bigenda bitandukana bitewe n'umunsi mugezemo. Nimba mwese mufite imbaraga n'ubushobozi kimwe, mwumva ibintu kimwe, niba nta minaniro iri aho ngaho, uretse ko twagiye tunabona ibintu byinshi ubasha gukoresha. Inshuti zanjye, nongeye mbisubiremo mu ngo zanyu, hakabamo ikintu cyitwa sezame kiruhura mu bwonko rw'abakoze akazi kameze gute, kavuna, uhora uwumva umeze uguwe neza umubiri wose. Ni ngombwa yuko mujya muha agaciro ibintu by'imirire. Ubwo rero igihe nyamukuru cyangwa igihe nyacyo cyo gutera akabariro, igihe bimara ni wowe ubigena n'uwo muri kumwe. Ariko by'umwihariko umugabo ugaha agaciro niba ubasha kwimetriza, ukametriza ejaculation, ukametriza kiriya gihe cy'ibyishimo byawe, uburyo ni wowe ubigena n'ubundi. Ni wowe ugena kiriya gihe niba bigihuta cyangwa se nimba bitinda. Ubwo rero inshuti yanjye, kwirinda biruta kwivuza. Hari igihe ubasha gukora agakosa gatoya kakabangamira uwo muri kumwe, ugasanga ibintu bigenze nabi. Ikindi nanone ugomba kumetriza excitation. Excitation nuko kuntu uba urimo ufasha umudamu wawe nawe agufasha kugira ngo muzamure amarangamutima n'ibyishimo, ibyumviro byanyu bikomeze kuzamuka. Ibyo ngibyo nibyo mubasha guha agaciro by'umwihariko. Niyo mpamvu rero abafite ibibazo by'uko badatinda cyangwa bafite ikibazo cyo kubatinda cyane, ibyo si ikibazo, ahubwo icy'ingenzi uranyuzwe, umudamu wawe cyangwa umupartenere wawe aranyuzwe. Nimba mwembi munyuzwe, mwageze ku byishimo byanyu bya nyuma, orgasme, mwese buri igihe nimo byaba bimaze iminota 2 cyangwa 3 cyangwa 5, icyo nicyo gihe cya nyacyo cyiza. Buriya biba ikibazo iyo umwe ageze ku byishimo undi atabigezeho, aho biyo ni ikosa rikomeye cyane. Kandi by'umwihariko bibikosa cyane iyo umugabo ageze ku byishimo umudamu atarabigeraho. Niyo mpamvu rero abahanga n'abashakashatsi benshi bagaragaza neza yuko umugabo yiyadapta ku mugore, ntabwo umugore yiyadapta ku mugabo. Ubwo rero niyo mpamvu ibyo byose bigomba guhaga agaciro, bikigwaho buri gihe, ubiganiraho. Niba hari n'ikibazo n'ibintu bitagenze neza, burya ni byiza kubivugaho. Kandi nanone umudamu kuko hariho ruzingiye, habigiye umugabo amara iyo minota 20 wowe wumva urupfu urimo. Ni ngombwa ko umubwira uti ibintu simbishaka, ibintu simbikunze, kandi ukabivuga neza mu cyubahiro, atarimo ibintu byo kumutuka cyangwa se kumupfobya ko ntacyo amaze. Tuzanabibona mu isi iri imbere yuko hari ibintu by'amakosa bitagomba gukorwa muri kino gihe cy'icyubahiro cy'ingenzi. Ese inshuti yanjye wo nkurikiye, hari ikindi kintu wabasha kumbwira ukambwira uti oya, ahubwo ndumva igihe cyiza cyangwa se igihe gutera akabariro igomba kumara ni iminota iyi n'iyi? Wowe kuri experience ufite cyangwa se ku bushakashatsi wakoze no kubusoma, wabasha kunyandikira muri comment. Nimba hari ikibazo wambaza, hari ibintu bitasobanutse cyangwa se umva ko twakongera tukavugaho, nabwo nyandikira muri comment. Niba uri mushya kuri iyi channel, kora like, ukore subscribe, kandi mwese nk'inshuti n'abavandimwe mukomeze kudushyigikira mukora share kugira ngo iki cyigisho kigera ku bantu benshi. Ni igiciro kwa namwe, kuko nanjye Dorothée Uwimpuhwe, naho ubutaha muri video ikurikira. Bye bye.